Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Imana tugiye kugira ibihe byiza rwose muri aka kanya n'ubundi ariko tuba dusenga Imana. Mwami Yesu urakoze cyane kubwira ijambo tugiye kumva ngwino wivugire ngende igikoresho cyawe utambutse ubutumwa bwawe utambutse ijambo ryawe kandi abazabyumva bose bizabafashe bakomeze ribahe imbaraga zo gukomeza urugendo tujya mu ijuru mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye gusoma muri Samweli wa mbere igice cya kabiri umurongo wa munani umunani e haravuga ngo akura abakene mu mukungugu ashyira hejuru abatindi abakuye ku cyavu kugira ngo bicarane n'ibikomangoma. Rega ijambo ryiza ku Mana yanjye. Muri iyi si iyo ukoze imibare cyangwa se ugiye mu bushakashatsi wasanga abantu baguye neza atari benshi cyane ujanishije ntabwo ari benshi cyane iyo winjiye nanone mu bakijijwe abamaze kwakira Yesu mu bugingo bwabo nabo usanga abakize cyane atari benshi cyane usanga harimo abo tuvuze hano usanga harimo abakene basenga rwose bakijijwe pe bamenetse kandi b'abakene hari n'abantu usanga hano bavuzemo abatindi iyo ndavuga ko abantu bakijijwe hari n'abatindi ndetse gutinya kubivuga ariko ibyo byose hari abadafite amikoro ahagije mu bakijijwe birashoboka cyane noneho hakaba rero n'abandi bantu baguwe neza cyane ubuzima bwahiriye batanakijijwe abo bita ibikomangoma abantu bari kuri high table bari hejuru rwose batanakijijwe hari abantu baguwe neza muri isi batanakijijwe. Dawidi yagiye abivugaho kuvuga ngo Mana kuki ngo waretse abantu batakwemera batakubaha bakaba abantu baguwe neza aho ugasanga abantu bakijijwe abantu bazi Imana bo bataguwe neza cyane muri iyi si. Nuko ariko Imana yaramushubije iti abo ngabo bamaze kubona ibyabo ariko mwebwe imbere murahishiwe abantu bakijijwe mukwiye kwishima mugashima Imana imbere yacu ni heza bene Data. Imbere yacu abakijijwe ni heza cyane dufite imbere yacu heza cyane bisubiramo ngo imbere yanjye ni heza cyane nubwo uyu munsi waba uca mu bikomeye ariko imbere yawe ni heza cyane ufite fica nziza kandi y'iteka ryose unezerewe wishimye dufite ibyo duhishiwe uramutse ubihishuriwe ntacyo ubukene bwaba bukikubwiye ntacyo ubutindi bwaba bukikubwiye yewe n'uburwaye ntacyo byaba bukikubwiye kuko imbere yacu ni heza Imana yaduhishiye ibintu byiza cyane. Uyu munsi baduhawe ijambo rivuga ku bakene rikavuga no ku batindi ariko Uwiteka avuga ko abo bantu Imana ijya ibavana aho hantu hano Bibiliya irahise ngo icyavu aba bantu ngo ibavana ku cyavu kugira ngo bicarane n'ibikomangoma. Ariko hari ingero nyinshi umuntu yaratanga reka dufate reka mbere ku mwami Dawidi ndavuga Dawidi kandi nashimisha ndamukunda cyane nigera mu ijoro ndibwira ko tuzatuganira na Dawidi cyane mbona n'abandi nuko ariko sinzi uko byagenze naramukunze ariko n'abandi ndabakunda. Dawidi yari umwe mu bana batari bake ariko akaba mu muryango
adakunzwe kuburyo rero baciriye mu mashyamba kujya kuragira intama batitaye no ku bibazo bashobora guhurira rero nabyo kuko iyo ngiyo habaga ngo intare zikaza akazica ibiyoka bikaza akabyica urumva ko niba kagira ngo akabwira ati uyu munsi nishe intare bati wayije nayije ntibabwire impuhwe bakaba bati mu gitondo subire mu ishyamba ujye kuragira abakana umuntu intare w'umusore mutoya rwose ukiri mutoya ati nishe intare nibavuga bati umuntu uyu mwana ntare zizamurya cyangwa se inyamaswa zizamurya ngo bagire impuhwe bavuge bati intare uyu munsi kuko yayishe imana yakoze igitangaza ariko sha ntuzasubireyo utazapfira muri rya jambo bakaba bati ejo urasubireyo n'ejo bundi batitaye mbese ku buzima bwe ajya kuragira indwara n'intare azica n'ibiyoka n'ibiki byose ariko bakaba bati subira kuragira abakana we ntibamuvuga bati reka tumusimbuze undi mwana iyo dufite ibigango reka dawidi niwe ubarizwa mu ishyamba dawidi niwe ubarizwa iyo mu biyoka n'intare zose n'ibinyamaswa dawidi niwe ubarizwa aho ngaho nawe mutekereza umuntu uri bagaho yaryaga kangahe ku munsi ntabwo tubona ko yajyanaga rero n'ibyo kurya simbizi yari umuntu ufite ubuzima bubi rwose ndabivuze ntabwo yari afite ubuzima bwiza muri iriya shyamba ariko yari afite imana yabanaga n'imana yakoranaga n'imana yari afite inanga akicurangira acurangira imana akaramya imana yabaga afite ibihe byiza ariko ari umukene ari umuntu udafite agaciro muri sosiyete ari umuntu na famiye ye ititayeho ntacyo biyibwiye rwose batiza ko uyu munsi yamuhushije ngo yayije yayije ejo n'ubundi usubireho bakanda ujya kuragira intama urumva rero ko dawidi ari mu bantu ntanze n'urugero yavuye muri pozisiyo y'umushumba mu ishyamba wirirwa bagana n'udukoko n'uduki twose agera aho yicara ku ntebe y'ubwami urumva ko kuvanwa mu ishyamba kwa dawidi imana ikamusimbutsa ntimuye kuyobora yenda umurenge cyangwa se provense ahubwo imana iramuzamura agenda imuha kuba umwami w'igihugu cyose kuva mu ishyamba kuva mu bihuru mu bihuru se baroga cyangwa bagera gute mu bihuru se uba wambaye neza mu bihuru se ariko umunsi umwe abona yicaye ku ntebe y'ubwami bw'igihugu gikomeye cy'ubwoko bw'imana igihugu cya isirayeli nawe mutekereze imana iva kumutanga urugero muri matari byo kukuvana mu ishyamba umunsi umwe ukabona wicaye ku ntebe y'ubwami usimbuye sawuri hari ingero nyinshi umuntu yatanga namwe kandi abakijijwe benshi imana yagiye bavana ahantu hacuritse cyangwa se hasi cyane benshi mugeze hejuru murubashwe ariko mujye mwibuka aho mwavuye uyu munsi turi kwiga ijambo ryerekana ko imana ntaho itakuvana ntaho itakugeza uyu munsi mpawe ijambo ryo gukomeza abakozi b'imana bakiri ku cyavu bene data ntabwo mwibagiranye mu maso y'imana muraba igiciro murakunzwe kandi murazwi murazwi hari umuntu umwe wagiye kwiyahura biba byamuyobeye ageze hafi y'uruzi agiye kwinagamo ibintu mubwira ngo reka ndakuzi tumuzi ninde ko nta muntu yitayeho kuri iyi si ko ndari nigendeye n'ubundi reka ndakuzi imana yabwira ngo reka ndakuzi umuntu wese igihe ushobora kuvuga ati mba iyi ni imana reka asubireyo kandi yaguye neza nyuma ni ukuvuga ngo imana ntaho itakuvana ntaho itakugeza abari ku cyavu uyu munsi hano hari kuvuga ngo hari kubwirwa ngo abakene abakene muri gukubira ijambo ry'imana uyu munsi mumenye ko imana ibasezeranye yuko ishobora kubavana aho ngaho mu bukene ikabicanya n'ibikomangoma hano imana mu kuvuga ngo hari n'abatindi n'abatindi imana igusezeranye yuko ibasha kubavana ku cyavu kugira ngo ibicanye n'ibikomangoma ibikomangoma ntabwo byavukanye ubukomangoma byaza bikunze abenshi bavuye ku cyavu cyangwa se n'abandi bavukiye mu muryango wenda unakomeye ariko icyangombwa ni uko turi guhabwa amasezerano yuko hano abakene bubaha imana abatindi bubaha imana abakene bari ku cyavu uyu munsi imana ivuze yuko igiye kubazamura ikabicaranya n'ibikomangoma ntabwo imana yakwemeye kuba ku cyavu ntabwo ariyo aderese yawe hari uyu munsi ariko ejo ushobora kuba wicaye n'ibikomangoma uyu munsi ushobora kuba usuzuguwe ariko ejo ukazubahwa uyu munsi ushobora kuba uri umuntu utazwi ariko ejo ukazamenyekana
umuntu ushobora kuba umuntu abantu badaha agaciro ariko ukaza ufite agaciro uyu munsi ushobora kuba umuntu nawe ubwo kuva utiyemera rwose wigaya ariko ejo imana ikakubwira umuntu w'igitangaza imana nta itakuvana nta n'itakugeza uyu munsi imana ikaba igutangaza ijambo ngo abakene abatindi mwe kwiheba mukomere ku mana yanyu mukomere kuri Yesu mwemeye mukomere kuba mukomeze kuba mu ijambo ry'Imana mukomeze kubaha Imana Imana zabavana ku cyavu ibicanye n'ibikomangoma irabasezeranije biranditse mu ijambo ry'Imana turayubonye ntimwihere ukundi muve mu kwiheba mwemere ko Imana ishobora guhindura ubuzima Imana igihindura amateka uyu munsi ntiwihebe kuko ubuzima ufite bijuzwe ejo bushobora guhinduka cyangwa ejo bundi wizere Imana gusa kubwira ijambo ujye uvuga uti hari umukozi w'Imana watwishyuye ngo Imana ishobora kubana abakene n'abatinde ku cyavu ikabicarana n'ibikomango ngo uvuge uti Imana kuri iri jambo wari bwe umukozi wawe rivuge njyewe wabisohojeho mbatiyeho kuva mu butindi mbatiyeho kuva mu bukene mukicara n'ibikomangoma mu izina rya Yesu reka dusenge Imana Mwami Yesu uretse n'abatakuzi no mu bakumenye harimo abakene harimo abadafite amikoro ariko Mwami iri jambo rimanutse uyu munsi abaryumva bose barebwa naryo ndabasabiye mu izina rya Yesu vana umuntu wese uri kubinjira mu bukene umwicanye n'ibikomangoma vana abantu mu butindi wicanye n'ibikomangoma vana abantu mu gisuzuguriro ubashyire mu cyubahiro cyawe mwami Yesu ubahe mbese ubashyire mu cyubahiro kivuye kuri wowe ndabingiye abantu bose bari kumva ijambo ryawe mwami Yesu gira icyo ukora kubwira ijambo abakene mwami bavane hariya mu cyavu ubicaye n'ibikomangoma byabaje mu izina rya Yesu amen Imana yawe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu imibabaro n'ibyaha katwuzuza nasi